Yesu ashimwe. Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nshimiye Imana kubw'aya mahirwe yandi inyongeye kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo, itugaburire ibyo kurya birushaho kudukuza ngo tugeze ku gakiza. Njye ubasuhuza nitwa Nkundamahoro Salomo, mwene so muri Kristo Yesu. Nkuko nkunda gutangira mbibutsa, ndagira ngo mbibutse ko ijambo ry'Imana ari byo kurya bikuza umukristo. Uribonera umwanya, urihugukire, uryiteho, urigire ubuzima rwose, ribe muri wowe rigwiriye, kuko hari ibindi bihari byinshi byakuzura kandi bikakuyobya, ariko ijambo ry'Imana niwe muyobozi utayobya. Nuribonera umwanya rikakubamo, ibyo utekereza bizabyerekeye ku Mana, ibyo uvuga bizabyerekeye kuri yo, hanyuma n'ibyo uganiriza abandi, ibyo basangiza bizabyerekeye kuri yo, bitume benshi bakizwa ku bwawe. Ndakwinginze, ibyo wize, ibyo wasomye, ufata umwanya ubisangiza abandi, bizagira akamaro mu buryo utazi. Hari abantu Imana izagukirisha, Imana iguha umugisha, ubizirikane. Hanyuma muri iyi nyigisho tugiye kuvuga ku nsanganyamatsiko ivuga ngo Umwami Yesu atubere umwambaro. Yego, Umwami Yesu atubere umwambaro. Bivuze ngo twebwe nk'abakristo birakwiriye yuko isi itubona, cyangwa se abadakijwe batubona, bakatubonamo imbuto z'ubumana, bakatubonamo ibyo bo batagira, bakatubonamo imbuto zerwa n'Umwuka Wera muri twebwe. Bivuze ngo tuba twambaye Umwami Yesu. Hanyuma nk'uko mubizi, gukizwa ni igikorwa Umwuka Wera akorera mu mitima yacu. Mbere na mbere muribuka yuko ari umurimo w'ubutumwa bwiza, kuko ari iyo mbaraga hejuru y'izera wese gukizwa. Umuntu akamenya yuko ari umunyabyaha, umucyo w'ubutumwa bwiza umurikiye mu mutima we, akamenya ububi bwe, akamenya ko akeneye gukizwa. Uwo murimo ukorerwa mu mutima w'umuntu rero ntabwo ugumamo. Nibyo koko bikorerwa mu mutima w'umuntu, agahinduka umwana w'Imana, akaba icyaremwe gishya, ariko ntabwo birangirira aho ngaho. Noneho biza no gusohoka inyuma tukabibona. Mbese imbuto z'umwuka ni Imana iri muri twebwe imbere yasohotse, cyangwa se yaje inyuma, abantu bakayibona mu ngeso zacu, mu mvugo yacu, mu migendere yacu, mu myitwarire yacu, mu mitekerereze yacu. Ibi biraza guca imitekerereze itari yo n'imvugo zipfuye. Bivuga ngo gukizwa ni mu mutima, ntabwo ari ngombwa ko bigaragara inyuma. Icyo ni ikinyoma cya Satani. Bivuze ngo agakiza ntabwo umurimo wakurangiramo imbere mu mutima, oya, ahubwo abambona bakwiye kunsomamo icyo ndicyo. Yego, niko biri. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ndakoresha Bibiliya yera na Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana. Reka nsome muri Bibiliya yera urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 13, Abaroma igice cya 13, ndahera ku murongo wa 11. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo kuba maso, nuko mujye mugenza mutyo, kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze, burenda gucya. Nuko twiyambure imirimo y'umwijima, twambare intwaro z'umucyo. Tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo, tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, tudatongana kandi tutagira ishyari. Ahubwo mwambare Umwami Yesu Kristo, kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Bivuze ngo icyo nshaka muri iki cyanditswe ni ukumva ko hari ibyo twebwe tugomba kwiyambura. Iri jambo rirareba abamaze gukizwa bagahereza Yesu ubuzima bwe, kugira ngo abategeke, abayobore, bamubereho, ntibabe bakibereyeho, ntibabe bakibereye abandi, ntibabe bakigengwa n'amategeko cyangwa kamere, oya, ahubwo Kristo Yesu bakamuha intebe y'ubuzima bwabo, akaba ariwe wicaraho akabayobora. Hanyuma iri rikubwira njyewe, riri kubwira wowe urimo kunyumva. Hanyuma ijambo ry'Imana riratwereka ko hari ibintu dukwiriye kwiyambura twagenderagamo kera, ibyitwa imirimo y'umwijima, cyangwa se imyambaro twari twambaye kera. Nari ndimo mvuga ko hari ibyo twagenderagamo tutarakizwa. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo tubyiyambure.
Hanyuma icyo nshaka gushimangira ni iki kivuga ngo ahubwo mwambaro umwami Yesu. Bivuze ngo za ngeso nziza batubwiye muri iri jambo ry'Imana ubwazo nizo mwami Yesu, kubera ko izi zose zivuzwe ni kamere ya Kristo Yesu. Bivuze ngo ibi byose batubwiye kwambara n'ubundi ni Kristo Yesu ubwe. Yego, ntabwo ari ukwambara izina, ntabwo ari ukubyitirwa gutyo gusa. Reka nsome no muri Bibiliya ijambo ry'Imana. Haranditse ngo kwitegura ukuza kwa Kristo. Mugenze mutyo rero ubwo muzi igihe tugezemo. Ubu ngubu ni igihe cyo gukanguka, kuko gukizwa kwacu kwegereje kurusha igihe twatangiraga kwemera Kristo. Ijoro rirenda gucya maze amanywa atangaze. Tureke rero ibikorerwa mu mwijima, ahubwo dufatire intwaro z'abari mu mucyo. Twifate uko bikwiriye abagenda ku manywa, tutarangwaho kurara inkera no gusinda, ubusambanyi n'ubwomanzi, intonganya n'ishyari. Aho naganaga rero biriya byanditswe byo hejuru ntabwo nashatse kubivugaho byinshi, kubera ko urebye nagira ngo tubisome, ariko ndashaka by'umwihariko kwibanda kuri uyu murongo wa 14. Handitse ngo ahubwo Nyagasani Yezu Kristo ubwe ababere nk'umwambaro, kandi ntimureke kamere yanyu ibakoresha ibyo irarikira. Bivuze ngo twebwe abakijijwe, twebwe abarokowe urupfu rw'iteka, icyo ijambo ry'Imana ritubwira nuko dukwiriye kureka Kristo Yesu akaba ari uganza mu buzima bwacu. Nkuko Paulo yavuze ngo ubu ntago ari njye uriho, ni Kristo uriho muri njyewe. Bavandimwe, birakwiye ko umuntu akubona adakijijwe akabona itandukaniro. Niba nta tandukaniro rihari, ibiganiro naganiraga n'ibyo nkiganira, ibitekerezo nari mfite n'ibyo nkifite, uko nitwaraga niko nkitwara, ntarakizwa nanamajije gukizwa. Hakwiye kuba itandukaniro, kuko Yesu ubuzima yagezemo ubwabwo burahinduka. Aho Yesu yageze ntabwo ibintu biguma nk'uko byari hari imitekerereze ihunga, hari imirimo y'umwijima ihunga. Hanyuma iryo tandukaniro rero ni naryo rituma babandi batarakizwa bavuga ngo nyamara aba bantu n'ubwoko butuye ukwabwo, aba bantu barihariye, aba bantu ntibasanzwe, mbese natwe twaba nk'abariya gute? Hanyuma ntibibe nko mu minsi ya none, kugira ngo abantu badakijijwe babone barasa nabo. Muvandimwe, niba warakijijwe ariko ukabona ibyo ngibyo bikiri ku buzima bwawe, saba Imana, uyisaba imbaraga, uyisaba ubuntu, kuko uri guhinduka igisitaza cya bamwe bashaka kwinjira mu muryango w'Imana, ariko nkawe bakwiye kubafata nk'icyitegererezo, bakabona imirimo yawe ntayitandukaniye n'iyabo. Hanyuma usaba Imana iguha ubuntu n'imbaraga ku kintu cyose cyakugize imbata, ukibatukeho. Hanyuma Imana rwose ikugirira ubuntu n'imbaraga. Hanyuma icyo nshaka kuvuga ni uko Kristo Yesu akwiriye kutubera umwambaro. Cyane cyane reka mvuge ibyerekeye mu biganiro tuganira. Niba Kristo Yesu abereye umwambaro ururimi rwanjye, bivuze ngo nzaganira n'umuntu ku buryo azifuza kongera kugaruka kuganira nanjye, anyumvemo Imana. Bivuze ngo umuntu nandeba mbonemo Imana, ntabone njyewe ahubwo abona Imana muri njyewe. Ibyo bituruka hehe? Bituruka mu busabane ngirana nayo, kubakana nayo ubucuti bushinze imizi, kuba nayo inkoramutima. Ibiyuzuye bigenda binyuzura, ibiyuzuye bigenda bigwira muri njye, ikambera umwambaro muri byose. Ikambera umwambaro mu bitekerezo, ikambera umwambaro ku rurimi, ikambera umwambaro mu myitwarire, ikambera umwambaro mu migendere, ikambera umwambaro muri business naba nkora, abantu bambona bakabona yuko akazi kanjye nkanoza rwose. Ntago birangirira mu mirimo y'Imana, mu mpano, oya, no mu kazi gasanzwe Imana ikubera umwambaro. Akazi ukagakora neza, ukaba inyangamugayo. Mu bucuruzi ukaba umucuruzi w'inyangamugayo, utiba, utanyereza imisoro, utima abakiriya ibyo bari bagenewe, udakuraho utunusu n'uduki kugira ngo inyungu yiyongere. Ibyo ni ikinyoma. Ngese umuntu yacuruza atiba, umuntu yacuruza atanyereza, ngerega ngo ibintu byarahindutse, ngo n'abandi niko babikora. Abandi se ni wowe uri wowe, n'abandi ni abandi. Bivuze ngo ni umwihariko. Ubu Kristo ntabwo bisaba ngo urebere ku bandi uko barimo babigenza. Bavandimwe, umwami Yesu akubera umwambaro muri domeni zose z'ubuzima. Ntabwo akubera umwambaro uri mu rusengero, mu mpano, uririmba, ubwiriza, ngo nugera hanze wambare za ngeso zindi. Ntibikwiye. Abo ngabo Yesu abita indyarya, kandi uburyarya ntabwo ukunda na gato, abwanga urunuka
yego, nta bukunda, arabwanka rwose. Bivuze ngo umuntu yari arimo gukora imirimo y'Imana mu rusengero, ageze hanze ni bamwe yise ko bambaye uruhu rw'intama, ariko imbere ni amasegajyana. Imana itugirire ubuntu mu gihe cya none. Ni muvuga ngo Kristo Yesu atubere umwambaro. Nanjye ndabyifuza gakomeza kuganza mu buzima bwanjye, kisi ikomeza kumumbonamo mu mvugo yanjye, mu myitwarire yanjye. Imana idufashe. Reka dusenge. Urakoze Imana kuduha iri jambo ngo turiganireho. Fashe buri muntu wese uryumvise aho rimurondoye, umuhe n'imbaraga zo kuhakosora, kubera ko ari uduha imbaraga zo kugendera mu byo utubwira. Nanjye umfashe ijambo rye rikomeze ribe rizima, rizana ubuzima muri twebwe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.